N'uburinzi tu njyewe nshobora imodoka ziragenda nijoro ariko hanze umuntu agenda nijoro yafunze ikirahure nubwo afungura ukumva akayaga nta kibazo ugerwa n'ikikutigeze ugera hanze hanze wageze rega izo ndo kamera zibereho iki. Byanangaje ubuzima ubundi ukuntu atekereza atereka amashere foromasi umuntu ashobora kuba arwaye ugasanga centre de santé ikora gatuvati kwandimba atari foromasi hano hafi reka tujye gufata iyo first aid ubajya gufata iki first aid
First aid. Nyine ni nk'ubuganga nyine bwako kanya cyangwa bugufasha. Ubufasha bw'ibanze. Ubufasha bw'ibanze. Ubufasha bw'ibanze. None ikintu kintu cyara nuko ufite etage zamuye neza isa neza noneho agahita hongera gukwandemba. Ndivati reka nkubaze ikibazo ngira ngo Fabrice akenshi abantu bakurikira social media hari abantu bamukunda bavuga ngo uyu mwana afite ubwenge butangaje abandi bati oya simukunda rwose ararengera we Fabrice ujye ureba ibiganiro byo wenda nawe nubwa mbere muhuye wari usanzwe umufata ute iyo wari baga ibiganiro byo kuri YouTube reka mwira abantu aho bavuga ngo abamukunda bo bakomeza bamukunda ngo hari igituma bamukunda nyine ituma bamukunda nta kindi nuko ari Fabrice yego Fabrice utandukanye n'abandi bantu hari ababyita hari n'ababyita rero umuntu bamukunda abatamukunda nabo ntago nabashishikariza kutamukunda kuko burya niyo umuntu afite abamukunda nawe ubundi ubukwiriye kumukunda kuko aho ndi cyamukundira byanze bikunze ntabwo ibyo bamukundira ari bibi ubundi Fabrice nanjye nkimumenya nakana nabonaga arakana gacabutse arakana kakanajyuwa kakanajyuwa ibyo rero hari abantu batabikunda hari abantu bavuga ngo Fabrice ngo kigeza ngo akagabo ngo kigeza kanajyuwa ariko ubundi nibwo bwenge nibwo butwari kuko Fabrice niba atangiye gutya nyine ari najyuwa reka bena najyuwa rekabena juho byanze bikunze biramutunze wowe urimo urapinga umuntu kandi ibintu akora biramutunze urajya mvuga biramutunze ngire nabi kandi nta n'ikintu mu buzima bwe umufashije nta cyo umufashije ariko biramutunze warakubwira ati naravuze banyubakira inzu iyi niyo mpano ye yaravuze bamwubakira inzu ndavuga niga mu kigo cyiza aravuga bamutoranya mu bana bazajya gusangira na Jeannette Kagame by'umwihariko bwa bunajyu aragenda arasesera aba ari we mwana uteruka mu bana bari bahari barenga magana ubwo se abantu rwose abantu ntibanyurwa abana b'abantu ntibashima pe njyewe Fabrice ewa nimba numva nase karansa cyane kuko hari n'ibintu nanjye ajya avuga nkavuga ni umwana n'uvuze biriya bintu cyangwa nanjye ajya ntungura mbere abantu benshi bari bazi ko ngo ari njye mbimubwira ariko bamaze kubimenya ko rwose nanjye abaho buri munsi ahora ntungura Fabri ubonye ndimbati rero utaza ikintu cyose wambwiye ngo inyamasheke akurusha ngo izina ngo kandi uhatuye ndimba ngiye mbwira ikintu ukoresha inyamasheke ndusha izina kandi njye matuye none se wagira ngo baca umugani mu kinyarwanda rero ngo nta muhanuzi wabo ariko nawe iyo ugeze i Kigali urabarya ariko nagera mu cyaro nkazima hariya uriya ari iwanyu nyine niyo mpamvu umunyarwanda aciye umugani ngo nta muhanuzi wawe buriya bagufata nyine nka Fabrice none se wagira ngo hano njye bamfata nk'icyamamare hano ya bamfata nk'umuntu usanzwe umuturanyi umucuruzi ibyo rero ni ibintu bisanzwe aho gusanga abandi bantu nk'ubu ukaba wumva wifuza kugera hano abantu bava i Burayi bakaza kukwandimba abantu bava i Remera bakava i Kabuga bakava i Muhanga bakava i Nyamasheke bakava ahantu hose bakaza kureba ndimba ariko aba hano kubera ko mpamuhora naba barabayavandimwe buriya rero nawe mu cyaro nyine babona uri umwana wa mu cyaro ariko rero buriya hari akantu ubarusha gitambutse buryo haravuga bati dore wa mwana ka buriya niyo bageze mu rugo hari igihe babwira abana babo bati mwagiye mumenya ubwenge nka Fabrice Fabrice yaravuze dore bamwubakizwa bana ni byaburere gasama icyaro ni icyaro n'umujyi ni umujyi erega icyaro baba bari kuvuga ati uruzingo nka ruriya ruba rumeze kuriya bubakiye inzu twebwe twiga dukora twarabize icyuya tukaba tutari twarashyira itafari imwe ku kibanza no mu mujyi rero ishyari bararigira hano hose haba ishyari ariko ibyo ngibyo byikorera ugakora ugomba kubyihorera ugakora ibibazo byawe rero byinshi ibyo ushaka kubaza ndimba ku buryo ntari buzongere kumbwira ngo uve hano unyuzwe
Ikibazo cya mbere hari video nabonye ejo ndi basuranye n'umugore yari wagufungishije byaciyemo murongera murasubirana oya twarinyunze buriya iyo umuntu akugiriye nabi cyangwa akaguye mu kirango ntabwo nawe ugenze uko yagenje ahubwo ushaka uburyo wagarura umubano kuko byose birashoboka icyo ni icya mbere icya kabiri kuna agikunda kubona ikina filime byagenze ute filime ndazikina ugire papa saba kwa base buri koko kuri papa saba noneho njyewe ikibazo kintu mfite cy'amatsiko ibi ni ukuntu ibi bintu byose biri hano umuntu akubonye mu nzira yagutera ibuye ntibaza ubwenge wakoresha kugira ngo ubone n'amafaranga abukuye ntangiye nkoresha nawe ukoresha ko twese turi byamamare rero ntabwo urageze igihe cyo kubaka uracyari umwana ariko kandi uri umwana uzi ubwenge uzi gutekereza uzi gukora uzabigeraho icyo ni cyo cyizere nguhaye nawe uzabigeraho ibi rero kubigeraho byose ni ugukora cyane ikindi buriya nta muntu wigira uryo uvyo ukanakorana na banki na banki ikaguha amafaranga hanyuma amafaranga ukayabyaza umusaruro ejo ukongera ugasaba ayandi yisumbuye kubera ko ayandi aba hari icyo yungutse ukagenda uzamuka ariko ubundi ni ugukora no kwegera amabanki ukorana nayo bakakuguriza Nazimye ndikumva mbonye umuntu usubiza ibibazo byanjye bibiri ikindi wari wambwiye kindi uri bubaze urakibagiwe oya nta muntu ujya usubiza ibibazo byanjye nta muntu ujya usubiza ibibazo byanjye bibiri kubera iki wabaye uwa mbere wari wambwiye ngo uzamubaza ngo iyo nda ivahe iyo ndiva inda rero buriya ntuzabona umuntu ufite inda ngo ugire ngo biba byoroshye aba yikoze igihe kirekire ubwo inda nta mafaranga ubundi umuntu aba yikoze inda ni ukunyurwa ni ukubyibuha ukanyurwa kandi umuntu uwo ari wese ashobora kubyibuha ushobora no kufite ayo mafaranga ariko ntubyibuhe ni ibintu byiza rero bikaza mu gihe cyabyo ukabyibuha urumva yego kubera ko nyine ubugumba ni igeno ry'ima ikindi ntacyo okay reka nkwibarize wowe nk'umwana wamamaye navuga ko uri umwana uhagarariye abandi uyu mwaka kuko tuwusoje turi kwishimira ibyo twagezemo wowe wageze ku kifabri wishimiye iki nyeruse njyewe nishimiye ko inshuti zanjye zikiri nzima icyo kintu cya mbere mbanza ngashimira n'imana muri rusange nishimira ko inshuti zanjye zabaye nzima ndanishima ko mbonye na ndimbati umuntu namaze kuva ku myaka itatu nshaka kuzabona mbona isura ye ngurya vuga turiya muntu ninde ariko ku myaka yanjye 13 ndakubonye ubu ni ukuba kuba ntegereje imyaka icumi imyaka itatu Fabri waruzi kureba koko kumenya umuntu reka ubwire ndimba uri mu cyaro imyaka itatu njye nagusiga nkiruka turi kwiruka imyaka itatu mu cyaro nubona kuko nagendeshaga ikibuno iyo wagendeshaga ikibuno ibyiyo rero umuntu aba yaraciye kure kuberekeza wagendeshaga ikibuno kubera ko nta maguru wari ufite na nyine navutse mfite ubumuga uza gukira ndakira da nuzasinze umanza ari imyango ugira neza bugacya bukirugira neza mana gira neza bugacya bukirugira neza mana uyu mwana yakugira neza gukiza ubumuga ariko wagiraga amagambo nk'aya ntukiri na mutoya menya ari ibyandobotsemo kuva ku myaka ibiri ntabwo mu rugo bajyaga baryama nabaga mfite utugambo tutumvikana tutagira ute mama yarangira agafata agapira akamfuka hano nawe agafata umuntu akamfuka hano ngashiduka nasinziriye ubundi atagupfutse ntiwasinziriye wumva se bivana nanjye navumiwe simbizi ahantu bituruka kandi birizana ntago du nimba wagira ngo ni nk'abatiri bacaginga mu kanya ikongera ikavamo umuriro wagira ngo ari nk'icyicaro gishinzwe kuncaginga
kubugamo Fabri yuri ku ishuri kandi umbwize ukuri yuri mu ishuri so umuntu bahanira gusakuza cyane naga uzi ko ari nje njewe tu mu ishuri ushobora kwicara ugatuza ugakurikira amasomo mwarimu arimo ariko asohotseho gato ugira ngo banera urushinge rwa gatandatu asohotse gato gato gukoje umuryango ikirenge ku muryango abandi bana bagufata gute ku ishuri nyine tu ni inshuti zanjye urase mashuje n'ibintu nakuyemo sibyo bura isa nkaho yampindura ubuzima namenye icyongereza abana nyine twigana icyo ndabamfashije nuko nabanjije byatinze ko tumenyerane ko twaramenyeranye tuba inshuti n'abarimu tugenda tuba inshuti nyine ubundi iyo wije mu kigo abana muri inshuti n'abarimu muri kigo bose muri inshuti byose bicamo none bose kandi turi inshuti mbafata nk'abavandimwe tu abo banyeshuri twigana kuko yaba ari ubu wa mbere n'ubu wa nyuma bose ntago ngiye buranca umuntu ubu wa nyuma ntago nshine ry'umuntu ubu wa nyuma ahubwo ngiye umuntu ubu wa nyuma niwe nigiraho kuko wa wundi ubu wa nyuma impamvu ngiye natanamufeka ni uko ushobora kuba wamufetse none agahita avuga ati bari abantu ubundi nuko wabona mba nabiyoro ugasanga kubise nk'uwa mbere wa wundi mwafekaga rero niwe ubereka ko byose bishoboka kuri finale wigeze ese wabaye ukangahe ntago nari nabona amanota batangiye kubeshya nyine batanze amanota kwa gatanu ariko njye nari naho i Kigali ari naho i Kigali ku buryo nta n'uwakurabuye none ubwo ndimba ataraguhemba ate nta kintu ndi buguhere turahamagara mu rugo niturangize ikiganiro tubahamagara ibiki turabahamagara gute turahamagara mu rugo niturangize kandi uvuga ko utabizi nyine mu rugo nibo bajya kumfatira birode ku buryo ugeze iyi saha utaramenya ati nabonye amanota ya nahe erega ndimba umenye ahantu dutuye ni mu cyaro narejo noneho turabahamagara batwitabe gute hari nk'ibyo usanga batari mu rugo batiributse batiributse babyita gutirimuka ese televiziyo salongo yaguhaye iyo wayisize uba yisigenda nibere mu cyumba cyanjye tu usiga uyifungiranye ntabwo ibihumbi 300 byose ukabisiga harangwa ingoro hanyuma se muri salo nta televiziyo ubwo se kuba wayihariye kuba wayihariye ntabwo ababyeyi baba bakeneye kureba televiziyo nyine amami yayishaka arayireba tu kuko niyo mba nasigiye imfunguzo bashaka kureba ikuramo bakareba barangiza bakayisubizayo ubugira icyumba cyawe ufunga mbega nawe wigize umuntu w'umugabo ugira icyumba cyawe ufunga habamo utuntu twawe boro zajya uretse televiziyo si izindi boro ufite ni izihe ni ibanga reba mu nzu ntabwo mbagiye gusohora amabanga y'inzu kandi habamo radiyo ni byinshi bibamo nanze ko nta radiyo igira ndayigira ingana ikizi ni gipiwi sate kabiri mirongo itatu na kabiri ubu mbega iyo uri iwawe mu cyumba umuziki ukubitamo harya mufite n'umuriro yego iwanyu hagera ku muriro Fabrice rega ni akarere katwubakiye nubwo bari gukura mu karere bashyira mu kandi ariko bakazana umuriro ariko inzu yawe ifite ibyumba zibiri ngaho bakubakiye ifite ibyumba muri iriya nzu ni iyawe cyangwa niyo muryango simbizi iyo wese ibitekerezo nanjye ubu nicaye gutya ntazi igisubizo iriya nzu ni iyawe cyangwa bayubakiye umuryango simbizi nzabimenya nyuma y'imyaka 18 Fabrice bivuga ko ushobora kuzashora urubanza ndi gukumva hapi ntabwo mu myaka 18 ushobora kuzabura inzu yanjye banyubakiye ntabwo naburana n'akarere waburana ubundi njyejya nibaza umuntu uburana na leta abantu nabo barihegeka tu umuntu uburana na leta sinzi ikintu na leta sinzi ikintu aba ashaka ntabwo waburana na leta none se ushoboye inzu se yanditse ku karere inzu inzu yubatse ku karere uvuge rero ngo isaha n'isaha batatu bari kuvanamo cyane rwose ariko sinanabizi wasanga yanditse kuri mama cyangwa bakazayandikaho nyuma y'imyaka 18 ifite ibyumba bingahe ifite ibyumba bitatu na salo ya kane
icyumba cyawe cy'abavandimwe n'icya mama na saro none hanze hari igikoni cyo dushyiramo ibikoresho harimo akabati harimo na runderereza none hirya harimo ku bwiherero harimo na dushe harimo n'ikigega ni byose nyine ni inka yakama neza n'inka baregwa Rwanda ni rwiza ruyobewe n'umuntu mwiza urashimira nde nashimira nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda niwe nshimira ubundi abandi bose ubwo baba bagiyeho ariko nyamukuru ni perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na madamu Jeannette Kagame ubashimira iki ndabashimira kuko banyubakiye inzu ahantu dutuye hageze iterambere kubera bo ntago nyigenda n'amaguru impanuka zaragabanutse kubera umutekano nta n'umuntu wapfa kwinjira mu gihugu cyacu uko yiboneye kubera uburinzi bwiza bw'igihugu cyacu tugomba gushimira perezida wa repubulika nubwo aba uvuye hanze ukagera mu gihugu uhita ubona ati kiriya gihugu gifite amahoro mu bindi bihugu nzi usanga harimo umwigaragambyo ari barimo kurwana ariko u Rwanda rwacu ibintu by'imyigaragambyo ntabibamo ibintu byo kurwana u Rwanda rwacu rukeshwa n'ibyishimo umunezero n'uburinzi njyewe nshobora imodoka ziragenda nijoro ariko hanze umuntu agenda nijoro yafunze ikirahure nubwo afungura ukumva akayaga nta kibazo hanze wageze neza ga izo kamera se zibereyeho iki kamera ize kamera aba nyina aba bantu babereyeho iki nibyo ni kukubwira aba ibinyamakuru nsoma ibinyamakuru basamuse babereyeho iki nabo kureba bya bintu biri hanze barebe bya bintu biri mu Rwanda mbibona hanze kubirebera kuri kamera nkabirebera kuri kamera kandi njyewe ntago aba ari edit uko akuntu umuntu ashobora gufata ibintu akabikora hari igihe ubona rero nk'abantu bari mu myigaragambyo abandi amasasu bari gukubitana hari n'igihe ku mukuru ajya avuga ngo muri iki gihugu nareba ngo burusa na Ukraine ibintu biri kuhabera umwaka warashize ibiri igihe kwicokamo ariko u Rwanda cyane numva ngo hari igihugu bari guhangana kubera umutekano muzafite ukuntu abikemura mu bintu bye niyo mpamvu tugomba gushimira uno mupapa rero njye nzajya mwita papa ubundi wa byose nubwo wavuga ngo nago nubwo waba uturutse hanze ugasebya umuyobozi wacu ndakure ntago waryama abaturage ukuntu bamukunda ahubwo nejo ni mu matora ndabwira buri muntu wese kuzatora umukuru w'igihugu nubwo njye nemereye gutora ariko mwa bantu mwese muzatore perezida pe abakuru bemereye gutora bazatore perezida yongere avuga perezida Paul Kagame uyu nguyu uyoboye igihugu cyacu ni nawe muntu ikizakora ko anare niwo muntu wa mbere uyoboye imana nyinshi ku isi hose ko mwa bantu mwe uno muyobozi yongera avugura n'ubundi gihugu cyacu yongere ariko njyewe ari ukuvuga ngo ni ukumuvuga ibigwi ibye ariyo usigaje imyaka ingahe ugatangira gutora nsigaje imyaka ine waje mu myaka ine uzi ko waje ni ukuvuga ngo manda izakurikiraho uzatora mani mfashe bongere bamutore n'ubutaraye nzamutora nujya gutora bwa mbere akaba ari we yiyamamaje bizaba bimeze nzagenda nguruka nk'umuntu bafashije bubakiye nk'umuntu wiga mu kigo cyiza uruhare rwawe mu mpano ufite ni iki uzakora muri aya matora agiye kuza njyewe ngiye guhimba umuvugo nzavuga mu matora perezida mu karere ka Nyamasheke nzakora ishoka byose mvugane n'abayobozi b'akarere ariko bame mu mwanya mvuge mu matora ya perezida kandi uwo muvugo ni muvuga naho batari batora bazahita batora kubera ko ibintu birimo byonyine bizatuma warangije kuwandika narawurangije ko sine nawe ufata gusa nyine umutwe gusa umutwe nyine nitora Paul Kagame ntago nari nawe ufata agapfundikiye gatera amatsiko ubungubu ntabwo waha abantu nibura agace gatoya k'ukuntu uzamumesha reka agapfundikiye gatera amatsiko ndimba reka nkubaze ikibazo kimwe kuri Fabrice nkunda kubona abantu bamwe na bamwe bavuga ngo mbyaye umwana nk'uyu njyewe rwose ntabwo nabyishimira ndi umubyeyi ariko nakunze
Yago, yago ni ukunda kuvuga ati Imana izambabarira izaba umwana umeze nka Fabrice. Byanshimisha. Wowe ubyaye umwana nka Fabrice. Ahubwo se wamukura. Umuntu wowe wabyaye umwana nka Fabrice. Wa ahubwo yamukura. Igihe none se ubyaye umwana nka Fabrice ahubwo. Amahirwe waba ufite ntabwo wabuze ukwanga. Kuko Fabrice, reka Fabrice nubwo wenda abantu bashobora kumufata bakamufata nk'umwana nyine ngo ugire amagambo. Ariko afite amagambo yubaka. Afite amagambo atera ishyara ahubwo abandi bana. Abana benshi rero nabo bari bafite ubwenge nk'ubwa Fabrice. Icya mbere ubwenge afite akunda igihugu. Reba umwana gutyo utangiye akunda igihugu. Kabiharanira akunda umukuru w'igihugu avuga ibigwi bye abizi areba iterambere ry'igihugu akagenda akagera no kumutekano ubwo se uwo mwana wamunganya iki aba bana ahubwo abana bakwiriye abana bishoboka baba bameze batya nyine kuko bakura bakunda igihugu bakazana cyubaka Fabri reka mbone no kukubaza ikibazo wumva mu buzima bwawe uzakora iki mfite ibintu bitatu nzaba nzakoramo kimwe ubunyamakuru kujya muri government ni bibiri ubwo umupolitisiye kujya muri government cyangwa se aba umusirikare cyangwa ukaba umusirikare ubunyamakuru kuba umunyapolitike cyangwa ukaba umusirikare icyo wumva cyane uzakora icyo wiyumvamo ni iki ni ukuba umusirikare yego abasirikare ko nta bugambo bagira ariko nange ubu buzashira ubugirwa ni igiko buzashira abasirikare buriya ko ari abantu bari karume nta bugambo nk'ubu bwawe ubugambo bujyanye mu gisirikare ko nabara bari abasirikare nabo bakiri bato asanga ari bameze nkaho ariko umubwire Kanyombya ntiyabaye we ese koko ariko se burya Kanyombya yabaye n'umusirikare ngaho ariko reba ariko niwe muntu umeze nka Juri ariko afite ubwenge bwa kure n'umuntu wa mbere ngo iki njyewe uranga umuntu tuganira mba nabibonye Kanyombya ni umuntu wa nabonye ko nta n'undi muntu abantu barusha Kanyombya ubwenge ni bake kuko buriya kujya mu gisirikare ukavamo anasanga nabo ari umusirikare mu ibanga tutabizi ubusa ngiye ko nabaye umusirikare ubona mfite ubwenge aho ntabwo wari gushobora imbunda n'iyonda reka kwereka ifoto nawe wabaye umusirikare kiriya gisirikare ariko cyagiwemo n'abantu niyo mpamvu nawe ushaka kuba umusirikare Fabri kandi ntabwo byemera ntabwo uri kubyemera ko yabayeho ntabwo nabyemera ntabwo wabyemera Kanyombya ntabwo Ndimbati ni umusirikare Ndimbati yakoreye igihugu n'abantu benshi ntabwo babizi ntange kubyemera byatinda pe ubundi ngiye nemera mbonye nimba atari umusirikare wanse soja mugana ni ngo wanse soja wari weza komando ubona adafata imbunda ngo yirukanke kuri atuye yatakara none se ngo narayivukanye kera rigana ari gatoya ariko da wanasanga buri umuntu uko agenda akora niko niba ibintu bigenda byongera ku mubiri we wanasanga niki wiyongereyeho mu myaka itatu ntanganaga nk'intebe umuntu ashobora kugenda akankandagira atambunye kuba ufite ijwi ry'abagabo wanize ijwi erega samu nakuze erega 14 simikeye ntabwo nawe nawe nagera ariko naho nzahagera da kimana kaje mvurisha uyu n'umuntu aba yatangiye kugira ibimenyetso by'ubukuri hari mu iki kuniga ijwi ehe aha naki
Ngo Zanzibar, ahandi nabonye
ariko nyine bisa nkaho nyine ari mu gakiza atarimo bya bishego bye tarimo babakobwa babambaye ubusa handi yari yambaye neza umukobwa yambaye neza yari yagiye mu gakiza pe ubundi se nari imbuto urimbo twiza ni nziza ko nyine uburyo zirimo zirimo iki nuzo umuntu uzifotora ni nziza n'umuntu uzeditinga ni nziza ariko amafoto abarimo nk'abari abakobwa ariko njye ariko da njye nibaza cyose umukobwa akajya mwa biriya bintu koko mana ariko da wasanga abari no kwishakira umufungo usanga bikora bishaka ese Bruce mwese ntarimba amagambo meza Fabri arimba n'amagambo nyine afasha tu sibyo ariko nyine nyine niyo mpamvu rwawe indirimbo ni nziza ariko nyine abantu akenyeshamo ese kubyise ngo ibishego nyine ibishego ni iki Fabri bishego urabizi inye tuvuge uri ubundi se mwaririmbye mfana njyewe se mwaririmbye mfana ya guponda ubwo nyine ni yago yago atararirimba pe kandi kwa abantu yago aririmbye vuba njyewe nikundira ba Senderi nikundira ba Senderi yaririmbye mu kifabri nikundira abantu ba Senderi baraho nkunda nanuza na Ndwimara Jean Paul mu gikombe cy'imihigo nkunda hari undi muntu natwigiye gukorana kera mvuga ngo nzashaka umugore w'inzobe sinzi ukuntu bamwita tugushimiye nawe rero abo ni bo mba nishakira ubundi abo ni bo mba nishakira abantu baririmbye baririmbiza igezweho ntabwo bemera Fabri ntabwo bari bukunze nawe Fabri, mubwi uranywa iki? Nishakira gafanta. Naringize ngo ugiye kwaka urwago. Aha. Urwago sararo. Hap. Iyo uri mu cyaro. Iyo ndi mu cyaro ho ndarugerageje. Oya. Bajya bavuga ngo byeri si sabato. Nyine ni byeri ariko ni urwagwa. Urwagwa se si igisindisha. Oya, twebwe tunywa imitobe. Twebwe tunywa imitobe. Imitobe. Oya nyine nyine urwagwa ni iki Fabri urwagwa ni umutobe bashyiramo umusemburo warangiza cyangwa bagashyiramo amasaka agize ukavamo urwagwa kandi wabona ujya unywaho Fabri apida mu rugo nubwo bazenga ariko ndeba ku ruhande iyo bazenze banguraho umutobe bakawubika kubera icyo utanywa urwagwa nyine samu ntabwo nanywa urwagwa ndi buke njya ku ishuri rwangiza iki Utari bujye kwishyura ariko waruba. Ariko Fabri. Ikintu maze kubona umurwago kandi inzoga si iz'abato. Inzoga ntabwo ari iz'abato Fabri. Urwago ruveho rwose ubanza ugira imyaka 18. Asigaye ine. Asigaye ine. Nanjye njye nicara mu kabari. Nicare n'abandi bagabo. Ariko Fabri hari n'abantu bavuga ko ufite imyaka y'ubukure. Samu. Bavuga ko urashaje pe. Samu, ngiye ibyo ntabwo nzongera kubiteraho comment. Sibyo? Uzamvuga, zamvugeho, uzamvuga neza, zamvugeho, uzamvuga n'aba zamvugeho. Kuko ino si ukuntu mbayeho, nta kibazo mfite, umvuga nabi, umvuge nabi. Umvuga neza, umvuge neza. Kuko ntacyo bintwaye. Ariko wavuga ko ufite imyaka y'ubukure, bakuvuga nabi uko. Samu, ntabwo bisa bisi. Abantu bakuvuga nabi mu rugero rw'abantu bakuvuga nabi twumve ibyo bakuvuga nabi oya ni abantu bo muri comment kandi nyine abizi hano muri comment ni wabamenya ni abantu bo muri comment tu aba comment se nawe urabayoboye koko nawe ufite cyane comment ko nawe utaziyobewe kwa barimo bavuga bacaca ariko njyewe njya nibaza n'umuntu uvuga biriya bintu byanuza biki aba yitwaje iki biki nyine biriya bintu byo kuma umuntu ujya kuri nuje akandikaho ngo Fabrice agira umunwa Fabrice ni igicucu aba yitwaje iki koko none se ndimba te sari comment imbi wigeze ubona bamwanditseho ajya nkurikirana inde eh nge eh nge nakubwira ibintu biba mu mujyi kandi ni yego cyane Nicyo wakurikiye kibibanditse kuri ndimbati Ningejeho ni nyine bamubeshyeraga ngo ngiye bamufungaga Barankurikira Ngiye buri kamwe kose bakujyana mu rukiko nabagambiruje aho ngiye Yaje akwa bari Ndimba ukunda gufanaga byarambabaje
kubona cyute yabaye ifunza ariko ko nagufanaga numvaga narababaye be umvaga bambeshyera se cyangwa umvaga rukuri njye numvaga ubikurikije njye numvaga bakubeshya kuko ikintu nyine nakumvaga numvaga ko bira ibintu utabikora tu nyumuza gusanga sha idigiri minera idigi ngiki idigiri minera idigi bisobanuye iki nanjye ni yongwe akanyigishije yongwe yongwe nawe ariyo ariko zavaye yo mugana niko nashye nidacika nandi batara iciye nandi batara iciye nayo ngo nazave kubwi imbaraga zima nawe zava yidimba tuzaje ariko reka tujye twirira tube twirira ufashe ho akantu hano tube turya sha inyo ndimbate yaho umugire kone meze tuvuga duhite tuvuga ko abantu baje baza kurya indimbate Agutereka imbere. Mhm. Ha. Kabari. Nikirayi. Kigali ni heza. Muje kwandimba tipe. Mhm. Ni muje kwandimba ati. Urumwe neza tese. Shimaze neza tu. Baze kwandimba ati. Nipa kubera kinyama wayisindimba ati. Ntabwo ari nge wayisindimba ati. Oh. Naba fana cyangwa nabantu baza ko ari umuntu. Mhm. Umuntu wo muri Suwede. Mhm. Waje arayirya yumvisha ngo ni buryohe yaje aje kunde yavuga ati reka njye gusura ndimbati araza inyama aravuga ati inyama ukuntu iryohe n'ukuntu nkayemera ati nyisi izina ati ni ndimbati iyi nyama ati kuko ni umwihariko wawe wenyine nose ikoze mu kindumva imeze nk'ururimi ubundi nkongera kumva imeze nk'iki kindi harya imeze nk'ni umwijima ibya ihajya arya mabya barayarya umu mushishito ya nyama irakubiye irimo byinshi n'abantu ndimba nibiteguye ndimba njewe no rukicanguka ako kigali haranangaje pe agutangaje gute Ano nyama lengo ya hanose. Yago nagende ubusapa. Kongere twishime. Tunezerwe. Dushime Imana nyagasani. Kiduhagaritse. Tukaba tugejeje. Aya magingo. Amagingo. Amagingo. Ngo Fabrice. Chato yone muntu wa mbere usuye ariko reka nkubwire Fabrice ukwakiriye umunsi warangije kwiga ubanza uzahita uvinya amashaki ukizira ikigali shahubwo nzahita nza kurara hano niho hantu nza hano ndima nagushimiye n'akazi kawe ukora kazaguhire Imana izabigufashemo buri kimwe cyose ukoranye n'imiryango Imana igiye kugenderera aho ugiye hose Imana ikurinde tu Fabrice urakoze cyane aho urakoze Fabrice mpaye impanuro rero mukomeze rero dukurikire kuri channel Ndimba TV yego n'urugendo n'urugendo nani yo nguru Fabrice TV yego nguru Fabrice nawe afite channel abandi nyaboneka mujye kuri channel ya Fabrice ya Fabrice yego nguru Fabrice uze guha link Ndimba TV